Abagabo babiri bari barwaye bikomeye, barwariye mu bitaro bimwe, baryamye mu cyumba kimwe. Umwe yari aryamye ku gitanda cyegereye idirishya, undi nawe aryamye hirya ku rundi ruhande, ategetswe kujya ahora aryamye agaramye. Yari afite ikibazo cy'umugongo kimukomereye. Wa wundi uryamye ku idirishya yari yemerewe kujya abyuka akicara isaha imwe buri munsi, akareba hanze mu idirishya, akabasha kwicara agahumeka, kuko we yari afite ikibazo cy'ibihaha. Abo bagabo bombi bakomeje kubana mu cyumba, bakaganira ku bintu bitandukanye, bakaganira ahahise habo, bakaganira ku hazaza, bakavuga ubuzima bw'abana babo, abagore n'inshuti zabo, mbese bakavuga byose biberekeyeho. Umunsi umwe, wa mugabo uryamye hafi y'idirishya, isaha yigeze arabyuka, aricara, atangira kubwira mugenzi we wundi utarabashaga kubyuka, wari urwaye umugongo, atangira kumubwira ibyo ari kubona hanze, abahisi n'abagenzi, abakundana bari kunyuraho bafatanya agatoki ku kandi. Amubwira abana ari kubona hanze bari gukina, indabo n'ibiti biri hafi aho, akamubwira uko ikirere kiri gusa. Wa wundi uri kubwirwa ibyo byose atangira kwimajina uko isi hanze y'ibitaro iri kugaragara. Iminsi yaragiye iricuma, ibyumweru n'amezi birahita. Wa mugabo wegereye idirishya, isaha ye yo kwicara yagera, akabwira mugenzi we ibyo ari kubona hanze, kuko we atabashaga kubyuka, agashimishwa n'uburyo mugenzi we amufasha kuruhuka, akamubwira uko hanze isi imeze. Igitondo kimwe umuganga araza, aza aho ba bagabo bombi bari barwariye, asanga wa mugabo uryamye hafi y'idirishya ufite ikibazo cy'ibihaha, wari utegetswe kwicara isaha imwe ku munsi akareba hanze agahumeka kugira ngo ibihaha bye bibashe gukora neza, asanga yitabye Imana. Muganga yasanze yapfuye. Nuko muganga ahamagara bagenzi be ngo baze batware umurambo bawujyane aho ugenewe kujya. Wa mugabo wari usigaye urwaye umugongo, urupfu rwa mugenzi we rwaramubabaje bikomeye. Nyuma y'iminsi mike mugenzi we atakiriho, ntiyatinze kwicwa n'irungu, atangira kujya kumbura uburyo mugenzi we baganiraga. Nubwo bombi bari indembe zidafite icyizere cyo kuzakira, ariko yumvaga anezerewe no kumenya uko isi hanze imeze, ubwo mugenzi we yabaga arimo amubarira inkuru y'ibyo ari kureba mu idirishya. Nyuma yo kubura mugenzi we, yatangiye kwiheba, umugongo utangira kurushaho kumurya. Nyamara mugenzi we agihari, ni gake cyane yatakaga ububabare. Hashize iminsi mike, yasabye muganga ko yamuhindurira uburiri, akajya kuryama kuri cya gitanda mugenzi we witabye Imana yararagaho, ngo nawe abashe kujya areba ibiri kubera hanze mu idirishya. Muganga yarabimwemereye. Wa mugabo ariyandayanda, arabyuka, aricara ngo arebe ko yabasha kubona mu idirishya. Atangira kwitegereza hanze ngo arebe ko yabona ibimurangaza. Yaje gutungurwa n'uko nta na kimwe yabonye mu byo mugenzi we yamubwiraga igihe yari atarapfa. Ba bana bakinaga, abahisi n'abagenzi bose, bya bindi byose yamubwiraga, akabona we ntabyo ari kubona mu idirishya. Umunsi umwe muganga agarutse, wa mugabo aramubaza ati: "Muga, ko mbona hanze mbona ibikuta gusa, nta bantu mpabona, kandi mugenzi wanjye atarapfa yarahoraga ambwira ibyo areba hanze, njye nkaba ntabyo mbona? Ndi kwibaza icyo yamaraga isaha yose areba hanze nkakiyoberwa. None se yarambeshyaga? Inkuru z'ibyo yambwiraga byose zaba ari ibinyoma?" Muganga aramubwira ati: "Yabikoraga ashaka kukurema agatima no gutuma utiheba ngo wigunge, wicwe n'irungu, umare igihe cyose witekerezaho wowe n'uburwayi bwawe." Ati: "Burya mugenzi wawe ntiyabonaga, yari afite ubumuga bwo kutabona. Biriya byose yabikoreraga wowe, kandi ntekereza ko iminsi yose mwamaranye ariyo yakubereye myiza kuruta indi minsi yose umaze hano mu bitaro." Wa mugabo nyuma yo kumva ayo magambo yararize, yarize nk'umwana, yumva ababajwe no kuba amenye iyo neza mugenzi we yamugiriye atakiriho, ngo byibuze amushimire. Agahinda karamwishe. Inama y'umunsi: natwe hari benshi batugirira neza ntitubimenye, cyangwa se tukabimenya batakiriho, tutakibashije kubabwira ko bakoze kutwitangira no kudufasha kwigiza iminsi imbere. Ese wowe ntawe muri kumwe wumva utazatinda gukumbura umunsi uzaba utakimufite? Niba hari, bikore, mushimire unamwiture neza kugirira ukibashije kubikora, nawe utazabyifuza utakibibonye. Napfa uzarira, umubwire urukundo wamukundaga, ariko burya ntabwo azaba ari kukumva. Uzazana indabo nziza zihumura neza ushyire ku gituro cye, ariko ntabwo azaba ari kubibona. Ibyo uzamukorera n'ibyo uzamubwira uhagaze imbere y'imva ye, bikora ikimufite, bikora kibasha kukumva.